ibihe byiza kuri mwese bakurikiye televiziyo Rwanda. Twizere ko aho muri hose mukomeje kumererwa neza. Ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ni mu buryo burambuye. Njye ndi Gloria Mukamabano. Muri aya makuru turababwira ko nyuma y'uko urukiko ruhamije Seraphe Twahirwa na Pierre Basabose ibyaha bashinjwaga kuri uyu wa kane, ubushinjacyaha bwasabye ko Twahirwa yahabwa igifungo cya burundu naho Basabose agafungwa imyaka 25. Naho abikorera bo mu Rwanda barasabwa kubaka ubushobozi bw'abakozi babo no kubaha amasezerano y'akazi kugira ngo batange umusaruro ukenewe. Ikazi nanone muri aya makuru nari mbikomeje mu ngingo z'ingenzi. Nyuma y'uko urukiko ruhamije Seraphe Twahirwa na Pierre Basabose ibyaha bashinjwaga kuri uyu wa kane, rero ubushinjacyaha bwasabye ko Twahirwa yahabwa igifungo cya burundu naho Basabose agafungwa imyaka 25. Ni mu rubanza rwabo ruburanishwa n'urukiko rwa rubanda rw'i Buruseli mu Bubiligi. Karine Umutoni. Umushinjacyaha yavuze ko mu gihe byagaragara ko ubuzima bwa Pierre Basabose utameze neza, yashyirwa ahantu yitabwaho n'abaganga, ibizwi nka internement mu Gifaransa. Umushinjacyaha yasobanuye ko ibyaha aba bagabo bombi bakoze bikomeye, ndetse ko byatumye abantu bamburwa ubuzima, abandi bagira ibikomere by'abateye ubumuga bukomeye, ndetse abandi bakaba barafashwe ku ngufu. Ibintu byagize ingaruka zikomeye ku buzima bwabo bwose. Muri iki cyiciro cy'urubanza cyagenewe kuganira ku bihano abaregwa muri uru rubanza bagomba guhabwa nyuma yo guhamwa n'ibyaha bya jenoside ndetse n'ibyaha byo mu ntambara, Maître Vincent Lurquin unganira Twahirwa yasabye ko habaho guca inkoni zamba umukiriya we ntafungwe bitewe n'uburwayi bwa diabete afite, bityo ntazagwe muri gereza. Yavuze ko mu Rwanda abakoze jenoside n'abayikorewe kuri ubu babana neza, hari n'abasabye imbabazi. Yasabye inyangamugayo kugendera kuri urwo rugero rwiza no gushishoza mu guca urwo rubanza, nubwo ibyaha bya jenoside ari ibyaha bikomeye. Maître Flame unganira Pierre Basabose we yavuze ko abona abacamanza basa nk'ababogamye kuva uru rubanza rugitangira, bityo ngo nta cyizere afitiye urukiko. Flame yavuze ko yiteguye kujurira mu nkiko zose zishoboka kugeza umukiriya we Pierre Basabose abonye ubutabera. Nyuma yo kumva impande zitandukanye, hakurikiyeho umwiherero ari nawo uza gufata umwanzuro wa nyuma ku baregwa muri uru rubanza. Tukivuga kuri uru rubanza kandi, perezida w'umuryango uharanira inyungu z'abarokotse jenoside Ibuka, Dr Philbert Gakwenzire, avuga ko kuba Twahirwa Seraphe na Pierre Basabose bari bamaze igihe bakora ibikorwa byabo mu ruhame ngo ari ikimenyetso kigaragaza ko mu bihugu byo hanze hakiri abahunze ubutabera nyuma yo gusiga bakoze jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Gusa kandi ashimangira ko uyu muryango ngo utazahwema kugaragariza amahanga ibibi byakozwe n'abakihishahisha, kandi ngo hari icyizere ko ubutabera abarokotse jenoside bifuza bazabubona. Icyo tubizeza ni uko dukomeza kugirana ibiganiro n'inzego za Leta, kuko urwego rwa Leta mu gihugu cyacu, inzego z'ubutabera nazo zikwiriye gushyigikirwa kugira ngo tubereke icyakorwa bakomeze muri uwo mujyo. Ariko cyane cyane njye mbona ko nk'izi manza z'abariya abantu batatu zaciwe mu Bufaransa dukwiye kubikuramo isomo ryo kwereka ko abo bantu mu Bufaransa mu Bubiligi babanaga n'abanyabyaha, ko noneho bakwiriye kuvuga bati ese burya abantu twabonaga mu nzira zisanzwe ngo ni abaganga ngo ni abacuruzi ba bantu koko bari abangaba, noneho hakaba byatera abantu imbaraga zo kugira ngo hagire ikintu gikorwa ku buryo bugaragara. Muzi ko Sostene Munyemana yari umuganga, abantu bamubonaga gutyo bakumva ni umuntu, ntabwo ari umuntu usanzwe. Hari n'abandi rero ba Munyemana bahari hirya no hino aho hose. Basabose mu Bubiligi abantu baramuzi aho yacururizaga, abantu bamunyuraho bamugurira ku buryo busanzwe. Abantu bakwiriye kumenya ko mu gihe runaka bariya abantu tubona ntabwo bari abantu basanzwe, ni abantu bafashe icyemezo cyo kurimbura Abatutsi cyo gukora icyaha kibangamiye inyokomuntu. Kandi hari n'ikindi kintu gikwiriye kugaragarwaho, icyo nacyo nicyo dukwiriye kugenda tuganira n'amahanga yose, nuko imanza nka ziriya ntabwo zikwiye kugaragarira mu mboni z'abacitse ku icumu gusa, kera n'icyaha cyakorewe isi yose. Mu gihe mu 1948 isi yateranye ikemeza ko hakwiriye kujyaho amasezerano no guhana kiriya cyaha, nyuma y'imyaka 3 gusa ibihugu 150 bikemeza ko amategeko akwiriye kubahirizwa. Ubu ngubu ntabwo ikibazo kikwiriye kuba icy'abacitse ku icumu gusa,
ntabwo ikibazo gikwiriye kuba icya Leta y'u Rwanda gusa yemwe nta nubwo gikwiriye kuba n'icyo abari muri ibyo bihugu ahubwo isi yose ikwiriye guhaguruka ikavuga ngo mbese ko mu gihe runaka twari twarasinziriye ubu tukaba tureba abantu twabanaga nabo n'iki gikwiriye kuba cyakorwa aho naho ubwabo bakwiriye kwiha igisubizo bagakura isomo muri izi manza eshatu zasomwe ejo hashize Perezida wayibuka reka duhindure ingingo hari abaturage bo mu mujyi wa Kigali ndetse n'abaranguza ibicuruzwa bitandukanye bavuga ko iyi minsi mikuru ngo izagenda neza ugereranyije n'umwaka washize kubera kugabanuka kw'ibiciro by'ibiribwa ku isoko bitewe n'uko umusaruro w'iki gihembwe ngo watangiye kwera ku bwinshi Calixte Kaberuka yafatanyije na Kanyamanza Innocent Hirya no hino mu gihugu imyiteguro yo kwizihiza iminsi mikuru ya Noheri n'ubunani irarimbanyije abaturage bavuga ko kuba iminsi mikuru ibaye ibiciro ku isoko byaragabanutse ari umunezero kuko ngo bizafasha benshi kubona amafunguro ibishimbo twayeguraga 8,250 ariko byageze kuri 7,000 ibirayi ni 8,850 ariko byageze kuri 3,500 ubwo rero urumva ibintu by'imirire bihagaze neza muri iminsi ni fresh naribe warazo gasanga ibirayi na kimwe gihari none ngo urasanga imodoka nka 30 zishoranye z'ibirayi ugasanga hose wese akaguru ko ushoboye ujyana ibiro bitatu ujyana ibiro bitanu ujyana ikiro kimwe ugasanga mbese urese ari kwisangamo turi mu gice cyahariwe ubucuruzi mu mujyi wa Kigali Nyarugenge nyirizina ahari imodoka ziba zaturutse mu ntara zaje kurangura ibicuruzwa bitandukanye muri iminsi mikuru isoza umwaka batubwiye ko ibicuruzwa cyane cyane umuceri ibishyimbo ndetse n'amavuta byagabanyije agaciro amastoke twagiye tugeramo batubwiye ko mu byukuri iminsi mikuru ngo ntago ijya yiburira aho bagaragaza ko hari ibyo bamaze gutumiza bitewe n'uko ibindi byamaze gushira muri stock iyo ikiro byagabanutse buri wese abafite ubushobozi bwo guhaha kandi biradufasha ko hatagira umuntu uvuga yuko yaburaye cyangwa yabwiriwe kubera ikiciro ariko ku muguzi we ku mucuruzi iwe iyo bizamutse nanone nawe nubwo bigenda bizamuka nanone nawe ntabwo yabona ariko ibiciro biri stable uracuruza utuje ariyo ubona mukayabona kandi neza kuvuga ngo iminsi mikuru ntabwo yiburira ni ukuvuga nimba umuntu yageze ku isoko aje kurangura hari utabitinye udatinya ukavuga ati ibiciro uko nsanze bimeze ndazamukana nabyo ninsanga bimanutse ubwo nanjye nzacuruza manuke ninsanga bizamuka nzacuruza hari abantu bafite imyumvire itandukanye ni ukuvuga rero impamvu barimo nko kuvidura stock barimo kubitwara ni abantu baba badatinya badatinya gufata imari twatangiye gupakira nko mu ntangiriro z'ukwezi kwa 12 muri mu Moroccans nibwo abantu batangiye kwitabira kurangura bakaza so byagiye kugeza rero nk'aya masaha ubu ngubu kenshi abantu babitwaye ariko yego iyo stock ishizemo turongera tugatumiza ibindi ubu hari ibyo watumije yego hari ibyo atatumije bikiri mu mayira kenshi ni njye hano tuba dufitemo bice dufite n'andi ma stock ari inyuma iyo hano byashiramo tugafata n'ibiri muri stock tukazizamo gusa nubwo bimeze gutya bikunze kumvikana ko hari abacuruzi bunama ku baturage mu bihe nk'ibi by'iminsi mikuru ku buryo ibiciro babikuba hafi kabiri mu kiganiro ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwagiranye n'itangazamakuru kuri uyu wa gatatu umuyobozi w'umujyi wa Kigali Samuel Dusenge yumva yasabye abacuruzi kwirinda kuzamura ibiciro ku buryo byabera umutwaro abaturage nibyo koko twagiye tubibona mu bihe byatambutse aho iminsi mikuru bitewe n'uko abakeneye ibintu baba ari benshi hari igihe umuntu ashobora kugerageza kuzamura ibiciro ariko ndagira ngo tubwire uwaba ufite uwo mugambi w'uko umujyi wa Kigali ubufatanye na Minicom n'izindi nzego nkarika tuzakomeza gukurikirana muri iyi minsi mikuru kandi ko aboho bizagaragara amategeko azubahirizwa turifuza ko mu gihe hari ibyiza byinshi abantu bakwishimira twavugaga abantu twafatanya kugira ngo abantu bose babashe kwishimira iminsi mikuru neza kandi tujya dushimira abacuruzi n'abakora imirimo itandukanye ko bakomeza kubigiramo uruhare kugeza ubu bimwe mu bicuruzwa byaguraga umugabo bigasiba undi mu minsi yashize harimo ibishyimbo ibirayi umuceri amavuta isukari ndetse n'inyama bimwe muri ibi bicuruzwa benshi bari bararetse kubigura gusa kuri ubu ikiro cy'ibirayi ibishyimbo umuceri n'ibindi byagabanyije ibiciro bitewe n'uko hari umusaruro ukomoka ku buhinzi w'iki gihembwe watangiye kugera ku isoko Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali nabo bamwe mu bajya kwizihiriza iminsi mikuru mu miryango yabo batangiye ingendo ziberekeza iwabo bamwe rero baremeza ko kwizihiza iyi minsi ngo bibasaba kugira icyo bashyira imiryango cyihariye kugira ngo barusheho kunezeranwa reka tubibaze Jean Paul Turatsinze
muri gare mpuzamahanga ya Nyabugogo urujya n'uruza rw'abaturage ni rwose bamwe bava cyangwa bajya mu mujyi wa Kigali no mu ntara berekeza mu miryango yabo bavuga ko bafashe icyemezo cyo kugenda mbere gato yuko iminsi mikuru nyirizi nigera mu rwego rwo kwitegura no kwirinda ko bazahahurira ari benshi bakabura imodoka zibatwara ndi nyamasheke ngiye mu munsi mukuru ndo kwitegura kujya kwitegura umunsi mukuru kugenda kare kubera ikibazo cy'abanyeshuri no kugira ngo njye kwizihiza n'abavandimwe banje iyo umuntu agiye igihe cyamurenze hari n'igihe abo yagase atababona bitewe n'uko aba ari kwirukanka noneho hari n'igihe umuntu atabaherukana n'abavandimwe bakaganira akababwira n'ibitekerezo bye abo bakamubwira ubuzima bugakomeza batagiye kugira ngo imodoka zitazaba nyinshi zikare mu mafunguro y'abanyeshuri hari igihe rero ugenda nyine ugasanga ubuze umwanya iyo abantu muri kumwe mugasangira ibyo wahashye n'ibyo mufite biba byiza kurushaho ntabwo bihuje n'uko wakohereza umuntu amafaranga ngo akira ariko iyo wahuye n'umuryango murishimana mugatarama byaba na ngombwa mukanabyina aba ari byiza cyane kugenda ukicarana n'umuryango murishima ntabwo mwamuherukanye mukabona na nyine ibintu bikagenda neza mbere yuko berekeza mu miryango yabo hari ababanza kujya ku maduka kugura ibicuruzwa by'ubwoko butandukanye birimo imyenda yo kuzarimbana muri iyi minsi mikuru isoza umwaka wa 2023 ndetse abandi bakagura n'ibiribwa byo kuba bakifashisha kugira ngo bazishime bari mu miryango yabo tubashyiriye amata ibishyimbo ibintu byinshi nyine n'urukundo byose impamvu ngiye kare kugira ngo mbone uburyo negura umunsi mukuru neza umbe nje nishimye cyane kuko abagiye banjye nemba kumbe rwose ubu bashyiri iki mbashyiriye akawunga umuceri umbe n'imikati abana narifite bata bankurikira kugira ngo nyine bazishimire umunsi mukuru bameze neza mbashyiriye ibirayi nakuye mu majyaruguru n'ibindi byinshi rwose urabona ko hano imbere yanjye hariho n'ibintu byinshi mbajyaniye ibindi ndagera mu Musanze mbigure urabona hari utuntu tw'utubido tugomba kwifashisha tugeze imuhira harimo amavuta icyo ni icya mbere ningera rero mu rugo hari ibindi ndi bubagurire ibi byo gutegura ingendo kare ni nabyo umuyobozi w'umujyi wa Kigali Dusengiyumva Samuel ashishikariza abawutuye bateganya kwizihiriza Noheli n'ubunani mu ntara nubwo yizeza ko nta kibazo cy'ibura ry'imodoka kizabaho ubundi ingendo zirategurwa cyane cyane ko n'amakampani zimenshi abikora basigaye bafite imirongo ya telefone bagira n'amasaha bagenderaho ubundi ni byiza ko abantu bagenda batera imbere ni byiza ko abantu bategura gahunda zabo ntabwo ushobora guhaguruka ngo uhite ugenda ujye gufata indege n'imodoka rero ko baziteguye ko zigenda ku masaha buriya byorohera umuntu iyo agerageje akavuga ati nzagenda igihe kiniki agafata telefone agahamagara akavuga ati isaha iyi ni nagenda bituma abakora transport biborohera bakabasha guteganya ariko nagira ngo mbamenyeshe ko twafashe ingamba dufatanyije n'izo nzego navuze ku buryo bazaba ari kugenda imodoka zaba zihagije ariko naho haboneka ikibazo dufite ingamba zo kugira ngo tubikemure iyi minsi mikuru isoza umwaka wa 2023 n'itangira wa 2024 iritegurwa mu gihe hari bisi nshya zitwara abagenzi zaguzwe hagamije kugabanya igihe abagenzi bamaraga ku mirongo bategereje imodoka ni nako kandi amasaha yiyongereye ku batanga serivisi z'utubari amahoteli amaresitora n'ahandi hakorerwa imyidagaduro Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali kivuga ku makuru ajyanye no gusoza uyu mwaka n'iminsi mikuru polisi y'u Rwanda yo iratangaza ko mu minsi mikuru isoza umwaka wa 2023 nta mpungenge z'umutekano abaturarwanda bakwiye kugira kuko ngo umutekano wabo n'ibyabo uzakomeza gucungwa neza ni mu kiganiro mugenzi wacu Sylvanus Karemera yagiranye n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga aho rero yasabye abanyarwanda kwizihiza iminsi mikuru ariko birinda icyahungabanya umutekano n'ubuzima bwabo muri rusange turifuza ko buri kintu cyose kigenda buri umwe wese ava mu rugo akajyaho agiye akagira amahoro akaviyo yagiye agataha mu rugo amahoro ariko nibyo bikorwa byose tuvuga birimo kwidagadura birimo gusenga birimo gusura bisaba ko abantu bava mu gice kimwe bajya mu kindi bigomba gukorwa mu mahoro ijana ku ijana muri make turifuza umunezero wuzuye utarimo ibyago utarimo amarira utarimo agahinda cyane cyane ibyago biturutse ku burangare no kutitaho kwa muntu ibyo rwose ntitubyifuza
ariyo mpamvu polisi yateguye gukora akazi kayo mu buryo bw'umwihariko, tukongera umubare wa polisi, tukongera amasaha yo gukora ahantu hirya no hino. Nimubona abapolisi mu muhanda, mu makaritsiye se, hari inzu z'imyidagaduro, ntibizabatungure, nta kizaba kidasanzwe, bizaba bigamije kugira ngo Abanyarwanda banezererwe, basabane, mwituze no mu mahoro. Uravuga bigasa nk'aho uvuga impungenge z'ibishobora kuba ugenda yenda ku myaka yatambutse. Ni ibihe bibazo bikunze kuvuka bijyanye n'umutekano w'abaturage n'ibyabo n'umungenge nk'uko aruvuze muri kino gihe cy'iminsi mikuru? Buriya mu byo polisi y'igihugu ishinzwe harimo kuburizamo. Rero si impungenge, ariko tuba tugira ngo tuburizemo, kuko burya iyo abantu banezerewe noneho harimo no kuba bafataho ibinyobwa bisindisha, harimo kwibagirwa cyangwa harimo gusanga, harimo kurengera, bikaviramo abantu wenda kuba batwara ibinyabiziga banywa ibisindisha, bikaviramo kuba abantu banywa ibisindisha bakazamuka amahane, urugomo, bikaviramo kwita no gukomeretsa, yenda hakaba havamo no kuba umuntu yahata ubuzima, yahasiga ubuzima. Ariko harimo n'ibindi bijyanye no kuba uwo munezero uvukamo kuba abantu banywa ibisindisha, inzoga nyinshi, bagasinda, wenda hakavamo n'amakimbirane mu ngo, urugomo mu ngo. Ibyo byose rero tuba tuzi ko bishobora kuba. Ushingiye ku byo uvuze, ushingiye no ku buryo mwifuza ko Abanyarwanda bitwara muri iyi minsi mikuru, ni iki polisi yiteguye gukora kirenze ku byo mwakoraga mu gucunga umutekano mu yindi minsi isanzwe? Mwiteguye mute kuburizamo ibyo byahenda bishobora kuvuka mu gihe cy'iminsi mikuru? Icyambere ni nk'ubutumwa ndiho ntanga, no kugira ngo twibukiranye, kandi tuzakomeza kwibukiranya binyuze mu itangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga zacu. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, tuzongera umubare wa polisi abari ku muhanda hirya no hino mu gihugu, mu makaritsiye, ariko n'ahari ibikorwa by'imyidagaduro bihuza abantu benshi. Tuzafungura imirongo yo kuduhamagaraho mu gihe habaye ikibazo cyo kugira ngo tube twatabara cyangwa tube tugire hari icyakorwa, tuvuge hari ahantu habaye urugomo se, cyangwa hari abantu batabaje bakeneye butabazi. Ibyo byose imirongo izaba ihari, natwe ubwacu by'umwihariko twebwe iminsi mikuru yacu izaba turi mu kazi, kandi tuzaba turi kuri tele. Nakubwira ko igice kinini cy'abapolisi kizava mu biro kikajya mu mihanda hirya no hino no mu makaritsiye muzababona, kandi tuzaba dufite uburyo bwo gukurikirana aho abantu bacu bari hirya no hino, ba community policing committees members, yabagize za komite za community policing n'urwego rwa polisi ruhuza ibikorwa bya polisi n'abaturage tufite badufasha, nabo ubu ngubu bazaba bahari kugira ngo baduhe amakuru habona bitagenda tuhagere kugira ngo tubashe kubafasha. Rero haruzaba uburyo budasanzwe bwo gukurikirana hari ibikorwa byose by'imyidagaduro. Aho ni ku ruhande rwa polisi n'ingamba murimo gushyiraho, ariko muraze korera abantu aribo Banyarwanda, bo bitware bate? Ni iki mubasaba? Abantu bazirinde gutwara ibinyabiziga banywa ibisindisha, abantu bazirinde gutwara ibinyabiziga ku muvuduko utagenwe n'ibyapa biri mu muhanda, abantu bazirinde gutwara ibinyabiziga batabifitiye uruhushya. Umuntu wese wumva ushaka kunezerwa akagira icyo afata, birashoboka ko yashaka umuvandimwe, inshuti itanywa inzoga ikamucyura, birashoboka ko yahamagaza amataxi, taxi voiture zirahari. Nicyo nangiye kubaza nti kuba amasaha aregejweyo kugeza ku itariki 7 z'ukwezi kwa mbere, ntabwo bimaramo imbogamizi z'abantu kuzirara bakanywa cyane ku buryo n'ibyo bibazo byavuka? Kuba amasaha arigijeyo ntibivuze, ntabwo buri saha ivuze ko ari icupa ry'inzoga wongeraho cyangwa ari ikirahure cy'inzoga wongeraho, ahubwo kuba amasaha yongereye ni ukongera umwanya munini kugira ngo amahitamo yawe igihe usohokera abe yagutse. Bivuze ko nimba wasohokaga saa 10 ugataha saa 6, ntushobora gusohoka saa 4 z'ijoro ugataha saa 10. Ntabwo bivuze ko ugomba guhera mu gitondo unywa ukagenza ikindi gitondo. Kuko turareba ikijyanye n'umutekano, ariko ikijyanye n'ubuzima kireba nyir'ubwite.
ntabwo polisi itanga amande y'umwijima wangiritse ntabwo itanga amande y'indwara z'umutima ziba zaje ntabwo ibyo ngibyo ni ubuzima bw'umuntu ngira ngo haraho bigera nabyo bakabitekerezaho ntibisa nk'abantu bakurikije ikiganiro bari bugira ubwoba yuko mugiye gutuma barya iminsi mikuru bafite ubwoba kuba ari iminsi mikuru ntibivuze ko amategeko n'amabwiriza byirengagizwa ntibivuze ko ibihano byirengagizwa oya ahubwo ni ukuvuga ko tuzakurikiza uko amategeko ameze ahubwo uwo ari wese uzabangamira abandi kuko umutekano rusange ni ingenzi kandi ni ryo hame rya mbere uzabangamira umutekano w'abandi n'uwe ku giti cye kandi tutamwibagiwe tuzamuhana ariko ntabwo bigomba kubatera ubwoba ahubwo turabateguza kugira ngo bitegure neza Assistant Commissioner of Police Boniface Rutikanga umuvugizi wa Police y'u Rwanda niba nta kindi wakongeraho turagushimiye cyane kuduha umwanya kuganira ku mutekano mu bihe by'iminsi mikuru Murakoze cyane namwe muzagire iminsi mikuru myiza kandi umutekano ni wo wibanze muri byose haba ari mu minsi mikuru no mu minsi isanzwe reka tubifurize umwaka mushya muhire w'amahirwe wa 2024 Kazi na nune makuru ya televiziyo Rwanda bikorera mu Rwanda barasabwa kubaka ubushobozi bw'abakozi babo no kubaha amasezerano y'akazi kugira ngo batange umusaruro ukenewe ibiro byagarutswe mu biganiro byahuje ubuyobozi bw'urugaga rw'abikorera PSF abanyamuryango barwo na zimwe mu nzego za leta reka tubibaze Pasco Buhura yafatanyije na Byron Ndayambashe Bamwe mu bikorera bavuga ko hari imbogamizi bahura nazo mu mikorere yabo urambye kugira ngo batange umusaruro ukenewe mu bukungu bw'igihugu Hari uburyo bwo kuba communication ikagenda neza mu buryo bworoheje Niba hari amakuru ahari hagashyirwaho uburyo bwo kugira ngo amanuke ku buryo buri muntu wese ashobora kuyamenya niba hari benefits zihari ari opportunities zihari kuri urwego runaka byorohe kugira ngo n'abandi bo hasi bashobore kubemenya ni nk'abantu bari mu nganda ko bakoresha amafaranga y'amabanki cyane so bagasaba ko biriya bigega ari the national recovery fund leta yagishyiraho ko requirements kugira ngo babashe ku accessing ayo mafaranga leta iba yarashizeho nko mu mabanki ya development bank za koroshwa umuyobozi mukuru ushinzwe umurimo muri ministeri y'umurimo n'abakozi ba leta mifotra Nambari Foste avuga kuri urwego rwihariye 94% kw'ijana by'imirimo mu gihugu gusa ngo haracyagaragara ibibazo birimo kutubakira ubushobozi abakozi ndetse no kuba benshi mu bakoresha batagirana amasezerano y'akazi n'abakozi babo bituma umukozi akora yumva atekanye agira motivation akagira umusanzu usumbyeho kubera yuko nawe abona ko mu kugira contract hari inyungu bimuha cyane cyane mu bijyanye nawe no kwiteza imbere kuko bituma ashobora no gukorana n'ibigo by'imari agateza imbere umuryango we mu byukuri rero numva abakoresha bakwiye kubyumva nk'ibintu biteganywa n'amategeko ariko nanone bafite inyungu kuko bituma umukozi akora tuje akazamura umusaruro akanamara igihe kinini mu kigo kubera yuko nawe abibonamo inyungu Mwambari avuga ko abikorera banakwiye kugira uruhare rukwiye mu kumenyereza akazi abakiri mu mashuri bitegura kwinjira ku isoko ry'umurimo umuyobozi w'agateganyo wa PSF Jean Françoise Mubirigi asobanura ko ibi bamwe bamaze kubyumva binyuze mu mahugurwa atangwa n'ikigo Imanzi Business Institute cyatangijwe na PSF aho gihugura abakozi n'abakoresha ikindi nanone wenda twifuza kongera gukoraho neza no kureba babikoze ni gute basangiza amakuru bagenzi babo babereka impinduka byatume ziza muri companies zabo aho rero ubu ni umukoro twavanye hano tugiye kubikora mu rwego rwo gusangira amakuru no gusangira expertise kuko nicyo gituma tuba duhurira mu rugaga nicyo gituma duhurira mu mahuriro kugira ngo dusangire amakuru na experience mu gihe buri mwaka nibura abanyarwanda buzuza imyaka yo kwinjira ku isoko ry'umurimo babarirwa hagati y'ibihumbi 210 n'ibihumbi 240 intego ya guverinoma yo guhanga imirimo ibihumbi 200 buri mwaka nk'uko bikubiye muri gahunda ya NST1 ngo yakomwe mu nkokora
n'icyorezo cya COVID-19 kuko muri 2019 hari hahanzwe imirimo ibihumbi 223 ariko mu 2022 hahanzwe imirimo ibihumbi 189 bivuga ko byagabanutse. Cyakora ngo umuvuduko ubukungu buriho ubu uratanga icyizere ku imibare izongera kuzamuka ndetse n'uyu muhigo ukeswa, ariko byose bigasaba urwego rw'abikorera ruhamye ndetse rukora neza. Pasco Buhura, Televiziyo Rwanda. Naho nyuma y'imyaka isaga ibiri inzego z'umutekano z'u Rwanda ziri mu bikorwa byo kurwanya iterabwoba mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique, uwo mutekano ni wose kuko ngo ibyihebe byari byarayogoje iyi ntara, byinshi byishwe ibindi bike bigatatanira mu mashyamba. Kugira ngo tumenye byinshi kuri uru rugamba, mugenzi wacu yaganiriye n'umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda, Brigadier General Ronald Rwifanga. Ingabo z'u Rwanda zageze hano Cabo Delgado mu mwaka w'2021 mu kwezi kwa karindwi. Mwatangira muduha ishusho y'uko byari bimeze icyo gihe, muhagera hari hafite isura ki? Tuhagera umujyi wa Mocimboa do Praia wari urimo ibyihebe, hari n'abandi bari mu bice hagati ya Mocimboa do Praia na Palma, akarere ka Palma. Hahoraga hari ibitero by'ihebe ku muhanda, batwika amamodoka, bangiza ibikorwa remezo. So tuhageze rero twari mu bice bibiri, iyo twita Northern Axis yaturutse Palma, hari na Central Axis yaturutse ahitwa Mueda. Force imwe imanuka uwo muhanda uva Palma uza muri Mocimboa do Praia, n'undi uturuka ahitwa Mueda banyura ahitwa Diaka, Awase, Mutotwe, Manila, bahita bahura na force ivuye Palma bafata umujyi wa Mocimboa do Praia. So ibyihebe rero uwo mujyi wari ubafite runini cyane, umujyi bapangiragamo ibikorwa byo kwangiza nyine ibikorwa by'abaturage, ibikorwa remezo no kwiyubaka nk'inyeshyamba za Ansar al-Sunna wa Jama. So aho ingabo zacu zifata uwo mujyi barirukanse bajya mu yindi district, babanje bajya ahantu hitwa Mbau, mashyamba ya Mocimboa do Praia ahitwa Mbau. Turabakurikira tubavana muri ayo mashyamba, bamanuka bajya ahitwa Makomia, mu karere ka Makomia ahitwa Katupa. Ariko twarakomeje dukorana na SADC, Makomia ibamo SADC Samim. So twafatanyije nabo turabakurikira. Ejo bundi twakoze operations ebyiri muri iryo shamba rya Katupa muri Makomia. Twakoze operations turahabavana, ariko ubu ngubu hari bisigisigi byabo bikomeza bitera udusantre tw'abaturage hirya no hino. Umuntu yavuga ko ari abarwanyi bafite uburyo bahuza ibikorwa, bafite uburyo bakora, cyangwa ni udutsiko tunyanyagiye hirya no hino? Ni udutsiko duto twasigaye twaturutse ahangaha. So aho tugeze rero turabirukana bakamanuka bagakomeza bajya ahandi, ari nayo mpamvu twadiployinze ahitwa Ankwabe, akarere ka Ankwabe kari hepfo ya Makomi, kugira ngo Sadeke muri zone ya Sadeke nibaramuka boparetinze bakabasundika natwe tubatangatange hepfo. Mukorana neza n'abaturage, ariko se ingabo za Mozambique z'iki gihugu zo imikoranire imeze gute? Icyo nababwira ni uko ibintu byose dukoze akenshi tubikora nabo banabireba, kuko dukora joint operations, warabibonye ko ahantu hose Mozambique ibihari, ku buryo twe tubyita on job training, ibyo dukora byiza bikunzwe n'abaturage nabo barabibona. Ndakeka ko ngira ngo waranabibonye no kuri medical outreach programs, baba bafite imodoka zabo ku ruhande, twe dufite tent yacu, ku buryo abaturage babona ko ari igikorwa kiri joint twebwe n'aba Mozambique. Na narimwe dukora igikorwa icyo ari cyo cyose tutari kumwe
na Mozambique. None ubu ngubu twavuga yuko nyuma yo kwirukana ibyo byihebe kugerageza kugarura umutekano muri rusange gahunda ibaye by'umwihariko ni iyi. Icya mbere ni ugukomeza ibyo twita security operations kuko umutekano ntago ujya uhagarara. So tugerageza gukomeza gukora operations patrols n'izi ambushes hirya no hino kugira ngo tugire tubuze umwanzi ubuhumekero hirya no hino. So ibindi twakora ni ugufatanya na SADC na Mozambique cooperatinga muri utu duce twa Katupa mu ishyamba rya Katupa kuko ni naho hari ikibazo. So kubikora rero bifite icyo bidufasha natwe kugira ngo abo bantu nyine bagize ba nabi bataza kongera kwiyubaka. Brigadier General Ronald Wivanga, umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda, tubashimire cyane ku kiganiro muduhaye. Murakoze cyane. Dusoreje abakuru twari twateguriye hamwe na ekipe yose yafashe kugeza aya makuru. Turabashimiye n'abakuru nabagejeho mfashijwe na Fidel Idizayimbuto, Ngendi Gloria, Mukamabano. Imana ibarinde.